Jya mu ebyo. Bose bimeze bite se? Cyane, fresh man. Cyane, ndabona mumeze neza, ngewe nta kigenda mwana. Ariko ushaka kuvuga nk'umuntu waburaye. Bisa nkabyo. Sha. Boss se naturabure man. Bosi na Jimino dutemo wagenda. Sha, ibintu n'izunguruka byihoreye, ntabwo uzi ukuntu ibintu, ukuntu agasima kadufashe. Shana agaswingingiri, iyi ni intebe y'abaribwe koko, buri munsi ubwo ni ukuvuga ngo nagutandukana. Na za biri najyaga nibonera nizamuriye amakara cyangwa nifafayikiye abantu, wa mukaritasi nazo asigaye zimfata. Nawe uzi indege zakugezeho? Zaranciye. Zikaringeza. Soni yazengereje abakobwa, abahungu bose muri izi karitsiye. Sonia ahubwo Soni nta muhungu. Babaye. Dore uyu muji ahubwo yagurishije imashini, suzi ko ari umudisiki banasi, Soni niwe wayiriye. Narakariye. Ariko man. Umwana yahise agateze ewa nagacisha mu ntuza gahita kabura burundu. Ariko reka mbabwire, mbaye igitekerezo man. Twakiza inama y'ukuntu zino ndege mwana twajya tuziyobora, siko zimaze kutuyobora burundu mwana. Waziyoboza iki se zifite nyashi man? Nyashi kariya. Zaradufashe, man. Nyashi is a fast. Urase izi nyashi man bagenda. Mani wigira imbere, igira imbere, uzi ko ugiye kwifungana umutwe ukibona nyashi ntumenye uko bigahita bigenze. Bigenderamo se. Ntumenye uko bigenze. Twabaye koronike ndagace. Nyashi niba ari igukora mu mufuka, ujya kumva ukumva nawe wakoze mu mufuka. Zaraduciye. None niwe mu baby Zaraduciye. dukundana bro, ejo bundi aherutse Uracyanakundana, kuntera man. ndagaza. Aherutse kuntera ngo ibiceri by'inzu ndagaza. Namenye ko nanjye geto yanjye mbana Ntabwo azi ko nyir'ibyondo Banaburaye muhubuka saa kumi nyir'ibyondo n'ebyiri. ni ukumukwega. Ntabwo azi ko nyir'ibyondo muhubuka saa 12. Byadanje aherutse kumbwira ati man ngo mukubite agatarani. Cyakora ngiye ibintu by'abakobwa ngiye kubivamo, nshaka uburyo ki nzajya nigira muri Amerika. Ahubwo ujye uzajya usura Amerika se. Ahubwo- Tupa akanyamerika pe, kuko Kuki? Siko agiye kuzajya asura Amerika ndagaza. Uzi ko byewe numvaga numvaga arimo aravuga kwambukiranya imipaka. Ah, kare kare. Arayambuka ntabyo. Ahubwo- Zaracora, zaracora. Njyewe urumva nindamuka inkoze iyo boro, njyewe hari umuji wanjye wambwiye ngo ajya yitera akanyamerika, urumva yambwiye ati nta gikorwa cyiza atarya muri iki gihugu, urumva apfa kuba afite Kiroza. Instagram, urumva apfa kuba azi Instagram ye, atagenda akareba ifoto ye akayicemba niga. Ariko se kamubwire mwana, iyo utekereje uratonikara. None wowe wabuze amafaranga, urangije ugiye mu bakobwa gukora siporo. Abakobwa njyewe nabavuye muri gahunda y'ibindi ni akanyamerika bro, ibintu byo kongera. Ese nawe ufite Ubu umukobwa nabateze nawe? amatwi kuva kare, numva ibibazo mufite, ariko uzi ko musetsa, ubu namwe murataka ngo mufite ibibazo. Nta mana yawe, ese wumva ivuge gute? Ubu ngiye ndimo ndarwana no gushaka ahantu nirarira, nyir'ibyondo dore yansohoye, ibibazo byabaye ibibazo, maze amezi 5 ntishyura, namwe ngo abakobwa, amabuno se, amabuno ni ibiki? Nawe uzize Urumva Soni. iby'amaboko Nawe byo uzize bijya imbere. Soni. Sonia. Mwebwe Sonia ndumva ari yumvikana bikeya. n'umwanda. Sonia Ndumva ari ni igicucu. bikeya. Njyewe na cya gikombe nari nsigaranye mukecuru yaciragamo nacyo narakiriye. Nawe ko ari njye nyashi zakoronije. Wabyemera mwa? Wowe biri ku rundi rwego ndagaza. Muri reka nkwereke, sibyo? Wowe mu bantu turi bujyane muri Kongo ndabona urimo, kubera ko ubu ngubu napanze yuko Oya, ejo ndahari kabisa. ni ukwambukiranya imipaka gutya nidugaduga mu mazi mpita nirasa Kongo. Tukajya gucora. Tukajya gucora ubundi tukareba uburyo tuzajya Bazayagabanya ndagaso. ayagubanya mu Aho sindimo. Ya, n'ubundi aba Aho bajama sindi. mubareke aho. None se aho kugira ngo wicirwe n'inzara hano da, wagenda ukicwa n'isasu? Reka kujya njya kwicwa n'isasu, nakicwa n'umujugujugu wa ntuza. Yahibaze ni ukuri kw'Imana. Ariko njyewe icyo mbarabuye ni kimwe mani, ntabwo ari ukuvanga ibiceri, ntabwo mbibona sibyo, ibiceri ndabibona, ariko uriya mukobwa yaranzengereje bro, ndagira ngo mungire inama mani. Wowe se? Ndetse cyangwa iminsi. Itariki imva itariki imevegwa arazizi, amafaranga njya kuyafata gutya wagira ngo hari rukuruzi imwereka ko nabonye ibiceri mani. Wese? Kubona nkabona ara SMS arampamagaye ngo nje kukureba, araza yankoroho yewe data. Basi se ufata n'akantu. Ankoro 500 ankoraho ngo amavuta yashize, ngo iki? Abasa. Yarashize. Abasa hembe namwe sha, hembe namwe, mufite n'ayo mafaranga, mufite na make nkatwe se, agatara kafashe agasima karatunyasa, ni ugutwaza umukecuru agenda akigakiga, agenda akigakiga, yagira ngo akoze ngo muri rwa rufito ya fisi, akahita agukubita inote y'5, wagera ku musheri wawe nawe ubwo kandi nawe uri bugwemo mu ngazi, shaka watumva pfa kunkubita n'iryo jana wenda rigura irindazi ngayo. Bigahita bihuriramo. Bihurira amasha. Ugahita uryama. Naho ngo twari Ariko inama iri hano nabagira, Ibyo nibyo dukeneye. Natwe dukore tuvamo, aza tumurongora twigendera, kuko natwe baza batujyana ayacu tuba twayavunikiye. Okay, bivuze yuko n'ubundi abantu bashaka kubana kugira ngo bahuze inuza. Tereta umwana umubwira ngo urama numa. Niko bimeze, woma niwomboka. Uhita ucomoka. Wiyambukira. Ugwamo, uhita uvamo. Sininde. None se umunsi wa muswera yakubyariye igipeti? Ego soni. Azita igiti. Ni fresh. Mvaho bibera icyapa. Uri mu rugo se? Ntacyo, kanze nkurebe, ntabwo nabura 1000. Hari umuswera ndagaze. Iki nacyo kiragiye. None se oya se. None se ibi ntabwo twari turi ahangaha yari ibiki? Era mbese kubera avuga ko amafaranga yari afite, impumba yahise ayitanga se? Impumba yahise ayitanga. Urebe ukuntu abana abakobwa baturangije man. Baradufashe. Reba, umukobwa yaradutaye mu nama, aragurutse. Noneho bya bintu hari ukuntu biserere, kanze mbegere. Babane uzi ko Ba Sonia babaye ba Sonia mwana. Batwiherereye ku Gatuse, none se umuji arataka amafaranga, yarangiza umusisite yamuhamagara agahita adukwama bigeza. Ese sha? Ubwo nyine Wowe nawe yariye kuri ya sombe. Nese hano nagiye gushora iki, ko yavuga ko nta n'ijana asigaranye? Ni ka gasombe. Ariko reka mbahe agatekerezo man, kamba kubita igitekerezo. Ubundi zino ndege man dukundana nazo, ko umuntu azatumarije byarangiye, umuntu atazagira gutya ngo yubake icyondo, mwahite tukazibyaza ibyana. Oya, reka nkunganire. Umuruhuru uriho urawuzi, ushaka Ugiye yuko kogeraho undi. urawundi. None se ubu nzapfe ndi imbwa n'umupeti nsize man? Ahubwo reka nkunganire kuri iyo nama, reka nkunganire. Ahubwo kuri kubona ibikobwa ari byo byinshi, mwaretse ahubwo twebwe tukikwamira, tukajya dufata izabiri zawe uzibika, izo senkani zawe uzibika, ukareba ko batazatwirukanka, kuko wakintu umva nkubwire. Ushobora kumara amezi 3 utari mu rukundo, wakintu. Kuko umva se. Arya akantu. Umva rata. Utajya ahantu man. Kwisabira byo ntabwo byabura. Umva umuhungu. Ushaka kumbwira kuzajya kugura za muri za gahunda se? Umva se. Hariya. Muri korodoro. Ushaka kuzajya kugura Hariya kureba kugura- turasa ihi uwo sinjye. None se urumva Bafite, amezi 3 uzayamara cyangwa uzambira nk'icyo giswera cyawe kirangwa ngo gisuramire? Kiragakita. Biriya bintu byo kwitupa rero, ukajya utera sama za danger, uwo sinjye. So nakemera nkajya kugura turuwasa. Ariko wibuke ko wakintu umubebi akura umureba, akanasaza umureba, ushaka twanabakwama. Ariko na mugani tubigiyeho inama tukabakwama. Tukabakwama. Waba ureba. Kandi natwe bazadukenera bro. Ikahise Bya biceri batwishakira. twabasubije babiduha. Erega buriya nawe ntabwo biba byababaje mwana, buriya uza amaze igihe atakubona bro, waza kukwirebera, ahita utangira kubona call za buri munsi, atese byagenze bite? Aha hava abafite ibindi bigabo, ntabwo ari wowe. Uzi ibya papa, amafaranga birekura man. Rero mbere Yewe rero, kamite nshomokamo gake gake nirase, mwebwe musigare hano mugira mucemba n'iki n'iki, nanjye ndagira ngo njye kwisanyura. Ubu se ugiye kureba cyane se noneho? Aka ni agakoni kawe, urabizi. Eee, ni akanjye. Ntaza kugira uburyo akagira. Nawe ukakabyinira, ariko nyina ahita ngucurika, urabizi nta mikino sha. None se sha, abo bahungu baretse natwe tukivamo? Ese sha, reba ubutumwa mama duhaye, ariko None se, ibyo natwabireka. tujye tuvugisha ukuri, ubu ni igiki twungukiye muri kano gasima? N'ababwiye ngo gatera umwaka. Inama mbagira. Igihe hari igihe kizagera kano gasima sinzakagarukira. Kakavuga. Ariko gatera umwaka, ariko si ubu wambwira ngo ni igiki nahanye mu mutwe Nungutse. Muzi n'ibindi, ikintu nababwira ni kimwe: nta bashaka bazabaryanye yose bayamara. Ubonye ibicucu ukuntu bihagurutse bigiye ngo bigiye kureba abakobwa, kandi biri kureba ngo nta mafaranga bifite kubera abakobwa. Kandi Ese buriya baguye he ubu? Nawe Uko ngiye nyine- kubona muhaguruka mugenda. Ni uko uko birangira nta mwanzuro dufashe. None se ubu twatangije inama, none abaji Waba urangiye abakobwa nabarutishije agafege. Abarutishije agafege. Wafashe umwanzuro se? Narawufashe. Hari ukuntu wibwira ngo nzu urusamagwe urimo ujya mu ntare. Umva si ubusa umuhungu utekereje abakobwa ushyiraho agaferi. Agafege nkabiyibagiza. Wallahi. Ese reka Umva ari byo bizima. Reka nkubaze mani ndo. For sure, for sure, Buriya for sure. ngize gutya nanjye nkahita ninywera ku gafege, izo takisi zajya zituma nararikira mani ziriya ndege. Wahita uba Ntabwo umurasita. byavamo. Ahita uba rasita kandi wakenera rasita bisobanura amafaranga kandi nta kintu uri. Aba rasita nta kintu uri. Yego mba nufite dukenya ariko mwana. Dufite duke. Ama bebe yatumazeho mani. Yaraduciye. Yaraduciye. Ngo se sha dutema akantu. Umwe n'ubwo bupara umuntu abanza Ubu turi mu nama mwana, turi mu nama nose namwe mugiye Ngo turi mu nama kandi bari umusisita ubikubwiye. Ahise yatanga sha. Mugiye kugira mani. Dukomariza abiri. Ngewe murabona hari nyashi mfite. Ngaho muswera. Ya ngaho wowe si byose agafaranga uba ugafite twigaragariza udutemo. Tubwiye ngo ni duke dutemo. Hasi tubwiye tuti n'umuji wacu burya. Ni indazi ndazi ndazi ni indazi ndazi ndazi. Ndazi. Iyo twereke ko utayamarira mu bitsina. Kugira ngo twemere yuko ari na dukeya. Reka mbereke. Igaragaza. Ambo buri muntu ubu namutamo kandi ubu ngubu. Dutema. Kandi uraba hari ikintu utazi mwana. Dutema. Hari ikintu utari wamenya. Si ubona ko Soni yazahora kurya 1000 ku munsi? Hari umunsi azashira kandi nashira Soni azagucika. Ariko buriya twe nk'amaniga banze gutamo turi kumwe hano ku gasima umunsi ku wundi kugeza kera. Abase ko badutaye hano. Ntabwo badutaye baragaruka. Aba ngaba aho bagiye kureba ubwo bazabasiga bagaruka. Turaziranye mani. Aba baba bahari mu gitondo agasima karadufashe. Buriya umuji ntajya yibagirwa undi ntibibaho. Buriya afite akantu. Ariko ibintu by'ikuci aragiye afite ibiceri. Ariko se hasi muzi turaziranye bro. Kugira ngo tuve kuri kano gasima tuzaturitse umuze cyane bizagenda kugira ngo twagomba tubayeho. Ariko Imana yamaniga ibi n'abaganira ubu byumva. Aba nabo baragoswe mwana, barumva mani. Ubu turi ingoswe. Waba ku muhanda mwana nta kintu uri. Kandi mani ahubwo ngereka mbere. Ibintu mwa mwikora ntabwo ari byo fresh. Hariya hirya kwa Manuel hari ahantu nabonye batangiye gusiza. Ntabwo mwareka twikozaho tukareba ko dukorera make. Nawe waho icyo kiyede uzagenda mwana wa siti, mwana wa siti. None batangiye kumbwira ngo mbatemo ngo bari hanze batukora muri mashini mwana. Akareka twira niba urimo gutya ubuzima bwari munsi n'icyo ukora tuzabafata sha. Ukora iki? Ubundi uwo mukobwa yakuryayo uba yakuye. Dukora akazi ka pirive. None amafaranga yagiye gukora akazi ka ahubwo aya maniga mana, aya maniga ushobora gusaga twihishemo. Kanegera imbere. Aya maniga twihishemo. Ibiceri mugira mu bikoreko ni akazi mugira. Umunega arabarangira ikiyede ari hirya. Twebwe ngo amafaranga amafaranga. Reba muri Kigali abana b'abahungu mushaka gutereta mugiye kugenda mukora ikiyede. Dore wowe bose wakitira cyane wumva nyine. None se amafaranga si yawe azatuma mubatereta? Twebwe uzatahana 2 uyatahanye 20,000 muzahuriza ku mukobwa umwe. Reka wakitera icyana kizima ngo turi mu biyede. Dore nujya mu kiyede niba abandi mu makorodoro. None se mukeneye ibyana mukeneye amafaranga byose mana mana n'amafaranga biragenda. Iyo bintu ntabwo bigendana. Wowe ikintu utazi ntabwo ibyo bintu bigendana. Niba ukeneye ibyana uri umwana ntushobora gutunga ifaranga. Ibyana ni iby'abaviye bamaze gukorera ifaranga. Ari umwana yazanye imvi ubu si n'umwana. Igipeti zamukanye muri karitsiye nyine ubwanwa mwana ubwanwa n'ibyo ni ibiki urukwavu rusa umweru ubwanwa tuzabakirana bari kuririmba. Uyu muniga ni umubyeyi niyo mpamvu ubwanwa bwagize ni imisemburo myinshi cyane. Reka mbereke mureke tuyoboke akazi dukorere ibiceri dusevinge twikorere utuntu twacu dutuje n'abasisita bagiye bibaza impamvu tutakibahamagara. Ikiyede mu kiyede pe. Ahubwo mwana njye mfite akazi ngiye kujyamo mu kanya nuko navuze nti kanze kugasima mbanze numva icyo abakoboyi muganiraho ariko mu kanya mfite akazi tu. Mwana hatawe ufite akazi ntari wanacomoka ukajya mu kazi kabisa. Hano maniga nanjye ndabona ndaza kuyakwaba rwose ndabatereranye wenda ngo niki niki mbateye mu nama mwaza kundabura nyine nyuma sibyo. Reba ngiki cyana cyagisohotse no mu mpango mwana. Bino byana biba bifite amafaranga iwabo wazashinga business yo kujya bifata mane tukabishimuta tukabigurisha. Aho ndashaka kujya mu bihe. Ni uko gahunda ni iyo ngiyo. Gahunda ni Gahunda ni iyo nyine. Tugafata nk'indege na zino ndege zatuzengereje, tukajya tugishimura, Gahunda ni iyo, mwana. tukakimarana nk'icyumweru, buri muntu yigira, buri muntu yikora, tukabibyaza umusaruro. Tuzagere ku cyana cyawe tukizane, tugikosore, dufate icyawe tugikosore. Yanjye se ariko kandi. Aya cyanjye wape. Tukanigira mu kazi. Mwana, jya mu kazi, turi kumwe. Waho icyanjye wako. Turi kumwe, mwana. Ako gatekerezo mu kigo, mwana. Tuzahera ku cyawe. Kuri ibyo byana tukajya tubikosora. Tuzahera ku wawe. Tuzahera ku Dore urugero, cyawe. icyanjye kigira amahane, ariko duhere Icyo nicyo kigira amahane, nicyo tuzahera. Tugomba kugikanda. Tugomba tuzibe abakobwa ibintu bankoreye bose bahita baducika. Badutinye, tujye tunyura ahantu bavuga ati bahageze. Turahera ku cyawe tukukizeho icyawe cya Mozesi, cyanjye cyo cyarasibiye. Mwana, kuki mushaka gushyira ibyana byanyu mama? Icyanjye Nanjye cyarasibiye. icyanjye cyagiye mu ntara, mwana, ubwo nyine tuzahera ku cyawe. Murabizi. Aya. Ya mwana ndamwemera, mwana, ya mwana ndamwemera.